Ntabwo Umujyi wa Kigali uvanyemo akarenge, cyangwa se ibi ni ibintu bisanzwe muri siporo. Mwumva stade nka Allianz Arena, Stockholm House Ericsson Globe, mu Bwongereza hari Emirates Stadium. Ni ukuvuga ngo izi ni deals zibaho, cyangwa se ni amasezerano abaho muri siporo, muri ibyo bikorwa. Ni ukuvuga ngo ushobora kuba ufite stade, ariko hakaza umuntu akakubwira ati: "Turayita iri zina," kugira ngo nawe apromote cyangwa se ateze imbere brand ye. Ariko noneho mukumvikana ngo nimba ari amafaranga mushyizemo, nk'uko turi kuvuga hano ko hagiye kujyamo miliyari 7, ni gute tuyashyiramo mu bikorwa bituma haza amafaranga yandi menshi? Ni ukuvuga ngo aya ngaya agiye gushyirwamo ntabwo ari kugira ngo dushyire mu isanduku za leta, agiye kugaruka yongere n'ubundi azane ibikorwa bituma haba ama events cyangwa se ibitaramo, imikino ya siporo n'ibindi byinshi bizatuma tuvanamo amafaranga menshi cyane. Ntabwo ari uko rero umujyi cyangwa se igihugu kivanyemo akarenge, ni uburyo bwo kugira ngo tubyaze umusaruro iyi investment cyangwa se ishoramari igihugu cyakoze hano.